ndibuka rimwe hari inshuro nyinshi hari umuntu wigeze kuntera mu biro byanjye umuhungu wa Rukeba muramuzi cyangwa muramwumva arantera mu ofisi yanjye araza arambwira ngo umuhungu wa Rukeba wari perezida wa runari cyangwa se wari muri runari sinzi niba ari perezida cyangwa ari ugomba kumubona rwose ntimumuzane kandi nta ntambara nshaka na Rukeba nimumwihutishe mumuzane intambara zo mfite zirahagije ntabwo nshaka kongeraho iya Rukeba baramuzana ajya hangera mu mateka arangije arambwira atari ati izi ngabo zawe uyobora atuzi ko ari izanjye ntabyo narinze ati ni ingabo zanjye noneho ajya mu mateka ya runara ajya mu shyirahamwe ntabwo nari kujya mbabarire amateka ya runara ntabwo nari nyazi ntabwo ati aba bose akambwira abantu bamwe akambwira base babo abana ariko twebwe narizo ko turi Rwandese Patriotic Front iyi ikaba ari ame ikomoka ati se Rwandese Patriotic Front ituruka ikomoka mubwira amateka narinzi ya RPF ati abo bose uvuga nitwe ariko biba ibintu by'impaka ndende ntese ntoke reka nemere ko ari ingabo zawe tubigere turashaka iki ati ndashaka nyine ko runari igomba kubona umwanya wayo kubera ko mwakoresheje ingabo zayo nko kuvuga ati nanjye ndashaka umwanya hano wicaye abisubiramo hari n'umugabo wankoreraga icyo gihe wajyaga akora translation yitwaga ni Semaragiti Semaragiti naho ubwo ngo aza kundeba yabanje kuko nakoreraga ahantu hari muri Nyarugenge ngira ngo so ndi hejuru ku floor yo hejuru uwo Samaragiti aganza ati ni ikimenyimenyi ati abantu bamwe bagukorera bose ati ni unari ni abantu banjye nkande ati witwa Samaragiti ugukorera hano ati rero Samaragiti nawe ni boss wanjye buriya uri boss wanjye Samaragiti ariko ngeze aho ndamubwira reka nkorohereze urashaka iki amaze kumbwira ibyo ngibyo ndamubwira nti rero yewe niteguye kuguha ingabo zawe ukazitwara aho ushaka ndamubwira nti banza uhere kuri Samaragiti umutware ugende mujyana aho ushaka hanyuma n'abandi basirikare unyishyuza nabo uzanzanira amazina yabo nabo mbaguha wajyana hari ikindi ushakaho ni nko kumbwira ati rega nawe ugomba kunyoboka ubwo byari intangiriro haza kuba ibindi birushijeho hanyuma ubwo mu nama mu cabinet
abantu baza bagambanye sinabimenya n'iki, ariko ninde wari uri mu kabineti icyo gihe waba ari hano? kabineti ya mbere wari urimo na Karemera, ngira ngo Karemera ari hano cyangwa ntabwo? nawe wari uri mu ya mbere? ubwo barabyibuka, baraza kunyongereraho ibyo ntaza kwibuka cyangwa ibyo ndi buvuge ku buryo butari bwo. Hanyuma tugeze mu kabineti, naho abantu bagiye, hari conspiracy y'inama, abantu babanje kubishyira ku murongo ibyo biri bugende. ubwo perezida yarabaga twicaye Bizimungu icyo gihe hagati, iruhande mwicaye iburyo, hakurikiyeho Twagiramungu, hirya hariho Kanyarengwa, then hakurikiyeho hirya Sendashonga. Ndabibuka kuko bari bakurikiranye mu kabineti, harimo twaga Nkubito wabaye minisita wa justice, ni Nkubito, bityo ndabibuka ko bari bicaye bakurikiranye. Tugeze mu kabineti, haza item kuri agenda, ubundi twagezwagaho agenda turi buganire, haza kuza ko hari dosiye izanwa na minisita wa interior Sendashonga. Dosiye iza kuba iya Rukeba na Runari. Ngenda bihorera kuko yari yangezeho, namubwiye ibyo namubwiye, ndicecekera. Kabineti irashyuha, abantu babanza kuko Runari hari ibyayo tugomba kuyiha, ariko ubwo plan yari ukuzana confusion muri kabineti ndetse no mu the whole. Ubwo harimo abantu bavuga ariko RPF tuzayikira, ariko buri gishobora kubisenya nuko twayishyiramo amacakubiri tugateranya abantu. Ubwo niyo yari plan. So baravuga barahiranya Kanyarengwa ati atariko nibyo, ati nibyo, ati dosiye, ati ibintu biratunganya, atarya, ati seta, ati tubwira, ati bimeze bite. Yari afite fayiro, arayifungura, asoma ibintu mbese ukuntu bakwiye kuzanamo, nabo bagashyiramo, bakazana abantu muri leta, bakagira Runari. Kanyarengwa aramwakira, Twagiramungu aramwakira, nuko n'abandi ba Nkubito baramwakira. Hanyuma hari abahanyanyaje bagerageza kugira ibyo bavuga, barakubitwa kweri. Ngira ngo hari ibihozagara leta sinzi byavuze, baramwakira barakubita, batereka ceceka. Hakurikiraho Karemera, barahonda. Sinzi abandi bagize vuba batari ko ibi bintu muzanye iki gihe, batereka ariko batibika. Ubwo Bizimungu arashecetse, perezida byatinze, mbaza perezida, ariko perezida uravuga iki? Intambara ziri hano mu kabineti, abantu bahererekanya, wowe urabitekereza ute? Ati nanjye nuko mbibona. Ndeba ntera kuri Kanyarengwa, kandi ubwo yari umuyobozi mukuru wa RPF. Habaza ariko Kanyarengwa nawe. Hanyuma se Twagiramungu
ubu Twagiramungu na Kanyarengwe na Kayibanda nimwe mugiye kurwana intambara z'abatutsi na Ronari. Iyo cynicism murazaniye icyaha ngaha. Why don't you just shut up? Ni mwebwe mugiye kuzana ibi ngibi. Mbaza President dukiranurega n'ubu nawe se uremeranya nabo? Asa n'ucisha make ngira ngo abonye ndabona ariko Kanyari ni cynicism mu cabinet mwazanye. You're just being cynical muri abantu ba ubu inzira turimo yo kuva muri aya mateka mabi no kugira ngo dutere mwadushubije inyuma imyaka yose na politike yayo. Ubu niho mwagiye twicare tubatega amatwi dukurikize ibyo muriho mutubwira. Ntabwo kandi muri abayobozi mwitwa ko muri abayobozi b'iki gihugu, abantu babatezaho amaso. Ubu inzira mudutwaramo niyi. Ubu ariko bigeze aho ndavuga nti rero ubundi nta kibazo ngera cya to respect people. I respect myself, I respect people. Nabana ariko ubu ngiye gukora ibintu bimwe bitasounding respectful. Kuko hari perezida yicaye hano, abandi abayobozi bakuru mwicaye hano, kabineti mwaho mwayigize ubusa mwadusaye muri politiki. Nabana yewe ntabwo nakwemera ko amaraso yamenetse y'abantu barwanye turahamba bishwe muri mateka mabi, ntituranabamenya. Abanyarwanda barashize n'abarwanaga nabo abenshi babiguyemo. Twe turi aha ngaha twasagutse mahirwe tugiye kwicara aha mujyaho mutobange igihugu, mutobange abantu, mutobange. Niba mushaka indi ntambara, you are going to fight it. You cannot do it. Nababwira nti ndababwira kuko yewe nari vice president icyo gihe, nari umukuru w'ingabo, nayo nkwiye no kuba nceceka. Mwumva ibyo perezida yemeje, byaba byo bitaba byo, ni perezida. Ariko icyo gihe kubera investment of flesh and blood, and I cannot. Icyo gihe ntabwo hari abantu baba shy bagira bate. When it comes to certain things, there is no being shy. Nta soni ngo birangirira aho. So ndababwira forget about it. Ariko urabona icyo navugaga ko cyo kugeraho sounding uba nkaho tubaha abantu cyangwa n'abakuru bakurenze. Icyo navugaga ni uko nababwira ngo ntibishoboka. Kandi ubu ndabivuga ndi vice president, hari perezida. Ubundi bigaragara ko ngomba kuba ntarubashye inama cyangwa wari unyoboye icyo gihe. Ariko kubera ubuzima bw'igihugu bwacu bw'abakiriho, kubera ikibi cyagombaga guhinduka, aho ngaho nta kundi byagombaga kugenda.
na nyuma yaho bindi byinshi nabwo niba bibuka ubwo maze iminsi ndara amajoro ngenda igihugu cyose nza kuva Karongi Kibuye muri 1996 1995 ubwo twagiraga inama hariya muri ya nzu ya kera bayitaga iyihe ahantu hari jari club ariko imbere yaho hari iki senkijuriye ubwo naje nazindutse maze icyumweru ntarakandagira hano ntaragera no mu rugo turi mu ntambara z'abacengezi bava hakurya cyangwa bisha abantu bari hakurya y'amazi muri Kongo na hehe ndaza nkigeraho ubwo nsanga hari kabineti muri icyo gitondo ndagenda nyijyamo uko nakabaye nayo imeze ngira ngo nayo ntaranakaraba nkimara kwicara ubwo kabineti iraho iruzuye abantu batangira gucana amarenga bakagira batya bakavuga seti sendashonga ati atariko ati arabanza aravuga ngo twagira mungu wabajije sendashonga ngo natubwire amakuru mu gihugu ko hameze sendashonga arabivuga arangije avuga noneho aho mvuye ngira ngo niho hari ni waba hari nabaga za Kibuye aratangira ati ingabo za Kagame ingabo za RPF zamaze abantu za Kibuye kimbanza kugira ngo nabyumvise nabi mbona n'abandi babigiyemo bari ndabaza seti uvuze ngo iki ati amakuru ati tubona ati abantu ati naho ubwo ndiyo hari ahantu nahuye n'abaturage mvuga disikuru nza kuvuga n'abantu bari hakurya muri Kongo babwira nti abahungiye muri Kongo hakurya mureba bamaze abantu ntibazagira ubwo bagaruka tubabaze impamvu bishe abantu ko babishe ibizaba bidashobotse bamwe tuzabasangayo ngira ngo rero mvuze ibyo nicyo cyavuyemo ko twamaze abantu ndavuga sendashonga ubu reba ntabwo naraye ndyamye nagendaga ijoro ryose ndirirwa nshakira igihugu umutekano ubu wampinduye umwicanyi nijya mwicanyi mwabuze abicanyi ubu gihe wampinduye umwicanyi murabyibuka yamuremye wari urimo sendashonga nabaye umwicanyi subiramo nka gatatu ariko ni byiza rimwe na rimwe kwigarura burya uzi icyanje mu mutwe ariko mwari mugiye kubigwamo mwese kandi mutabizi naratekereje abo bantu nze bose mbahambire mpere kuri aba ngaba ngende mbashyire ndakubwiza ukuri byanje mu mutwe mbonye bitari byiza bitashoboka mva mu kabineti ndigendera mvamo ngenda n'amaguru n'imodoka zanjye zisigaho ndatahanye ngo mbanze numve ariko ubwo bwose bagize ibyago kuko
nari navuye aho nari maze iminsi nyine ngendeyo n'ivumbi n'iki maze nari nambaye na uniform nza mu cabinet imeze ngira ngo mbabwiye nabajije nk'inshuro eshanu seti mbwira ndi umwicanyi wo kurandeba ugasanga igihe iwanyu maze iminsi ndera ntaryama ntarya ntagira nagiye kwica abantu. Ubwo ni amateka ndagira ngo mbereke aho twagiye tuva n'ukuntu abantu bashobora guhitamo buri gihe iyo ufite icyo ushaka kuba cyo, iyo ufite icyo ushaka kugeraho, iyo ufite hari uburyo kandi muri buri wese afite ubushobozi, afite uko yatanga umusanzu kugira ngo wa muryango wacu munini ari cyo gihugu, abagituye, ba nyiracyo bashobore kubaho neza, naho ibindi by'amagambo njya numva ubona abantu bamwe nka ariko ni byiza kureka aho tugeze. Icyo gihe wavuga utari ko bashobora kugira burya bintu bikaza, ariko ubu aho tugeze nta cyatera umuntu uwo ari we wese ubwoba. So bamwe kuri twe ubwoba bwashize kera tukiri abana, niyo mpamvu tubwirana n'abo bose mujya mubona bagira ibitangaza ntawe nzasanga ahandi, ariko uwansanga hano twahabana ku bwacu noti ku bwe. Kambandanye amateka ngira ngo agomba kuba abibukiye, wenda arabibutsa byinshi cyangwa abenshi ntabwo ibyo ni ukubyumva gusa, ariko nabyo kuko mutarimo hari cyangwa mwari muri abana bato cyangwa abandi bavutse nyuma, ndabibabwira kugira ngo mumenye ibyabaye. Ubu ibihe byanyu, igihe cyanyu ni iki n'ejo, mwe muzi aho muvuye, mwe mwashingira kuri ibyo ngibyo mukagira ibyo mukora cyangwa mwirinda. Ariko noneho kuri imibereho y'abantu y'umuntu ku giti cye, niho ngira ngo nahoze nsoma ibyo mwaganiriye, ibyo mwanatubiye hano, ibintu by'abana bajya mu biyobyabwenge, bajya mu nzoga, bajya ibintu byinshi bimwe birimo na criminality, birimo gukora ibyaha bimwe biremereye bituma bihera kuri boga, nibo bagenda bakorama, ariko noneho iyo boramye n'igihugu nacyo kibuko. Ntabwo dushaka rero ko hagira ugira ibyago nk'ibyo noneho ngo anabizane no ku gihugu nacyo kigira ibyago nk'ibyo. Ibyo rero ni uburere, umuco, indangagaciro. Buri muntu ku giti cye agomba kugira icyo abikoraho, agomba kwishakishamo uburyo n'ubushobozi
buri muntu wese afite iyo nshingano kandi kuri buri wese afite ubwo bushobozi hanyuma tugashaka uko dushyize hamwe bivamo ubushobozi bw'igihugu bwo guhangana n'ibibazo bihari byaba ibyacu twihariye cyangwa se byaba ibituruka hanze bidusanga hano iwacu abakuru rero abakuru kwita ababyeyi hari confusion hari ikibazo ababyeyi bamwe bitiranya amajyambere bakajya mu majyambere bikavuga ko urekera iyo buri wese akaba ari mu mico ari mu mibereho ari mu mvugo ari muri politiki byose bikaba ibintu biri aho byambaye ubusa bitagira aho biva bitagira aho bigana ngo ni amajyambere ibyo ni ukubeshya ni ukwibeshya umuco uburere mu miryango yacu hari byinshi duhura nabyo tubona hari ibyo dukwiye kuba twiga muri twe tubona bitameze neza tugomba kuba twagarura mu buryo hari ibyo tubona hanze ibyo hanze ntabwo twajya kubikosora twe nta n'impamvu nta nubwo bitureba ariko ahubwo uba ushaka kubyirinda ngo bitakugiraho ingaruka kugira ngo ibibi ubikumire ibyiza ubyige ubizane byongere ku byawe byiza ugere kure ariko nimumbwire icyiza cyaba kiri mu kureka nyine abana bacu abana b'u Rwanda abana b'imiryango yacu icya mbere ntabwo uzategereza ngo undi muntu ave hanze aza kubwire cyangwa kubwirira umwana ngo imyifatire yawe ikwiriye kuba iyi ngiyi inshingano ya mbere ni wowe na leta ntabwo ikwiriye kuba ubundi bijyamo ntabwo leta ikwiriye kubijya mu muryango kubwira abantu ko bakwiye kubaho mu buryo bw'imico ntabwo ari inshingano za leta sinzi ko hari n'uwabikubwira arabikubwira gusa ariko there is no such thing like an enforcement izaba mu kuza guhata umuryango uko ukwiriye kubaho ibyo biva hanze ari uko byarenze umuryango byagize ingaruka ku bandi aho niho haza inzego za leta zikavuga ngo ariko tonde kuko ntabwo ibibi byawe byajya kugira ingaruka ku bandi niba ari ibibi bimwe bitanyuranyije n'amategeko cyangwa ikindi umuntu niyo waba utabikunze ariko iyo ugiye kubijyana ku bandi icyo gihe habaho umuntu ukwibutsa akabwira ngo sigaho bigumane iwawe wibitwara ahandi rero ibintu bya imico iri aho hari ababigira hari abo binabereye hari abo ibyo ntabwo bitureba turebe imiryango yacu mbere na mbere turebe igihugu cyacu ibindi twabana twakumvikana twaganira twajya impaka ariko ntacyo twabikorera ariko iwacu dushobora kugira icyo tubikorera duhereye ku muryango duhereye no ku gihugu indangagaciro zivugwa buri gihe
uburyo bw'amategeko nayo agerwaho kubera ko abantu baba hisemo ibishobora kutuyobora bityo naho kuvuga ngo byaba ari bizima umwana w'imyaka 15 ugasanga ari mu nzoga ari mu biyobyabwenge ari kavuga ngo ni amajyambere ntabwo ari amajyambere ni ukubura kirera gusa aba yabuze kirera cy'umuryango we akomokamo cyangwa aba yabuze kirera cy'indi miryango cyangwa yabuze kirera cy'umuryango mugari w'igihugu cyacu nabwo twe ntiturema abantu byaba umuryango byaba igihugu byaba abayobozi nturema abantu ariko tugerageza gukora ibishoboka by'abantu bashobora gukora nta nubwo tuzaca n'ibyo twita imico mibi ntabwo tuzabica burundu ariko nibura uragabanya kugira ngo igihugu cyo gushyirwa hasi uragabanya ugerageza kugabanya bavuga corruption za ruswa kimenyane biki ibyo ni bibi ariko mu bantu muri society ntabwo bica ngo bicike burundu ariko uragabanya mbese ugatuma abantu batekereza ngo ariko ibi ni kirazira ntabwo ari ibintu byiza ukagira abantu benshi nibura babyumva batyo n'amategeko ureba agenda ashyirwaho niza kumva muvuga iby'amategeko recommendations muvuga z'abantu imyaka uvuye kugira utya niba ibyo mushaka byakorwa nguko niba ari byo mubona ariko hari ikindi aya mategeko ntabwo azafasha kurangiza icyo kibazo hari uburyo bubiri bufasha uburyo bwa mbere ni inyigisho guhera ku bantu aho bari kwibutsa kubiganira ndetse ingero z'icyo kibi zikavugwa zikagaragara rwose bikajya hanze ndetse ku buryo abantu wenda benshi bashobora kuvuga ngo ariko ibi ngibi ntitubishaka ntabwo bikwiye kutubamo ibyo birafasha kugabanya ikibazo kuko abantu benshi niyo babonye umuntu akora nyine ibyo babona atari byiza ariko bati sigaho biragabanya n'icya kabiri birajyana ariko ntabwo ari amategeko gusa hari ubwo abantu bashyiraho amategeko bakibwira ngo ubwo bashyizeho amategeko ikibazo cyarangiye amategeko abantu bashyiraho igihugu gishyiraho arafasha ariko igifasha kurusha ni ukuyubahiriza ni ukuyashyira mu bikorwa ni ugukurikirana naho ushobora gushyira amategeko meza mu bitabo ariko ntihagire ari abayashyira abakurikirana enforcement batayakoreraho batakurikirana ingero zihuta nabonye hari mu bihugu byo hanze bafite imyaka nko muri za night clubs n'iki n'amabara hari aho abantu bagiye usanga abantu ku muryango baza hari n'abasaza bahagarika babona ko basa bakibwira ngo ni abana bato bamwe batizanazana identity card kugira ngo ho kubaho confusion
barakora enforcement ndetse baba amategeko agakurikirana ku buryo basanga wemereye cyangwa uzwi ko wemerera abana ahantu hadakwiye kuba bajya. Ubwo ni bya bihugu noneho bimwe bitubwira ko ari ibitangaza nyine, rimwe rimwe tujya dukurikira twemera ibyo byose ibyo bakora, ariko barakurikirana. Bashobora no gufunga club cyangwa ibara cyangwa iki kubera ko bemereye umwana kwinjira aho ngaho akaba yanyoye n'inzoga, uwamuhaye inzoga akabyishyura. Naho iyo bashyiraho amategeko gusa ngo abantu bazibwiriza kuyakurikiza, ntacyo uzavanamo, ntabwo bikunda. So mu kuyashyiraho ariko ni no gukurikirana. Reka mvuge ariko n'abato byo ni igitangaza, ariko n'abakuru sinzi niba bari hano. Hari ejo nsoma reports za buri munsi zose za polisi za hano mu mujyi n'ahandi. Hari report naraye nsomye, ariko abapolisi nabo nari bamereye nabi. Bakoze ripoti y'umuntu bafashe, ni member wa parliament yacu, bafashe yanyoye, bapimye igipimo cyari kigiye guturika kubera alcohol yanyoye. Hanyuma baza no gusanga muri rekodi zabo ibyo bibaye ngo bamufashe nk'inshuro 5, ubu bwari ubwa 6. Ibi ngibi babona imodoka mu nzira igenda ikubita hirya ikubita hino, amahirwe agira ngira ngo ntabwo arica umuntu, ariko niyo maherezo, either azica cyangwa azica umuntu wundi. So hanyuma noneho ikibazo nagize, abapolisi ubwo muri izo report barabitanga gusa, kanaka baramuvuga amazina sinirwa musubiramo, ubu muzabimenya ngo bavuga uko bamufashe mu bipimo birenze hejuru y'ibisanzwe. Banza atari yazinyoye gusa, yari yaguyemo. Hanyuma baravuga ngo ariko ngo members ba parliament ngo bafite immunity, ngo ubwo bamuretse aragendaga. Mbibonye mpamagara chief wa police, ari hano mbese muba mutumira, murabatumira. Aha ndamutelefone, we chief wa police, umuntu ufite immunity ufatwa inshuro 5 6 umunsi se yishe umuntu, nabwo ni immunity. Ubu azica umuntu, azagonga umuntu amwice, bibe immunity. Namwe mugomba kuba hari ukuntu mwakoze interpretation ya immunity nabi. Chief of Justice, Minister of Justice, immunity bivuze iki? Nta budahangarwa. Niyo wasinze ntuhangarwa, niyo waba wishe umuntu wasinze ntuhangarwa. Urangarwa nawe. Dufashe numve, kuko from a logical point of view niho nabarije ikibazo. Nabaje bafite ubudahangarwa, okay, bivuze iki? Biva he bigarukira he? Tusobanurire immunity bivuze iki, kuko hari ibyo nagerageje kumubwira, ndagira ngo numve ko ari byo. Namubwiye nti cyambere, nge ndi umupolisi,
nkoresheje amategeko ariko nkakoresha na logic. Niba afite ubudahangarwa, icyo bivuze ntabwo mufata ngo mushyire muri prison muri icyo gihe. Ariko n'icyambere, niba bibaye inshuro 5 6 nabanza nkamwambura license, right? Ndakubwira ibyo ntabwo ndi umunyamategeko, ibyo nakoresheje some sense, some logic. Rwose nkamuvanaho ko ndabanza mbwire abayoboye parliament, ubwire ngo uyu muntu rekodi ye iraza gutera ibibazo, iraza kwica abantu. Icya kabiri, muri traffic regulations nakuvanaho license ntarebye uriwe, kuko you are not fit to drive, right? Icya gatatu, nabwira parliament nambwira mwipronouncing kuri uyu muntu n'ibyo akora. Ntabwo twakwemera ko yaba a danger to society kuri ubu buryo. So nasanze rero byose ntacyo bakoze, bo baretse aragenda. Ndababwira sasa mwebwe nimwe muri bujye mu mwanya we nimutareba neza. Tubwire ubudahangarwa nk'ubwo babu exercising bate. Your Excellency, sinzi icyo nakongeraho ko wabisobanuye nk'uko amategeko niyo interpretation. Nongeyeho fine, umuca fine, penalty, ubanza hari amafaranga. Yes. Afite na immunity y'amafaranga kutishyura. Oya. So nagira ngo ramenye aho ubwo budahangarwa buhera naho bugarukira. Yes, iyo umuciye fine akabyanga, ubwo bigomba kujya muri court, ubwo ngubwo akajya kubiburanira, ubwo ngubwo nicyo biba bisobanuye. Oh, by the way, hari ibintu byinshi byaraye bibaye, nuko nyine amategeko aradufasha tukitonda. Babanje kumubaza n'uwo ari we, yanga kubabwira pe, abaye intambara yanga kubabwira. Mbaza polisi, none se icyo gihe nta immunity afite, kuko ntabwo ndamenya uwo ari we. Icyo gihe nakuzirika rwose nkagushyira. Hanyuma wamara kugeramo, wamara gusinduka ukibwira ugomba kumbwira uwo uri we. Okay, amusore sa urumva. So enforcement nayo irimo confusion. Niba utambwiye uri we, ndagupfa gasoni k'ikizi. Actually niyo naba nkuzi ariko wanze kunyibwira, I would pretend ko ntakuzi. Nkabanza nkagira aho nkugeze ukabanza ukumva, cyangwa zikabanza zikagushiramo. So ubwo in my policing world yagenda gute? Your Excellency, wabisobanuye, ubanza ugakiza iyo danger y'umuntu wanyoye akarenza urugero, ko ntabwo wamwemera ko akomeza kubera ngo afite ubudahangarwa. Ukanamubwira politely akava mu modoka kugira ngo adakomeza, ataza guteza ibindi bibazo nk'ibyo mwavuze byo kwica abantu. Hanyuma biba byarabaye kenshi, byari byose hari process yo kumuvanaho ubwo budahangarwa ukayikurikiza. Iyo parliament byanze, ubwo nayo bifite ibibazo. Niyo umuntu amaze gufatwa gatanu, bakaba bumva batamuvanaho ubudahangarwa kugira ngo akurikiranwe mu nkiko. So uko wari wabikemuye ariko amategeko abikora. Yes, police chief ngo namubwiye. Ubwo ikibazo kindi rero ni iki cyane, ubwo polisi yananiwe gukora ibyo yagiye gukora, ubwo bagiye gukora ibyo nababwiye,
by the way niyo byaba atari byo nakoresheje gusa baragenda bakora ibyo byaba ibiri byo byaba bitari byo barane bati ni perezida wadutumye kandi bakwiye kuba bakora akazi kabo bakwiye kuba banakumva bazi icyo bakora icyo urumva rero ibi bintu imwicare urumva ibi bintu biri aho ubwo n'umwana yabona iyo confusion nawe ayinyuramo nta ariko as a society nka unity club nk'ababyeyi nk'abamiryango kuki tutagerageza koroshya ubukana bw'ibi byaha cyangwa imico mibi cyangwa iki tugashaka uko tubigabanya tukaba sinzi niba hari abandi tuzi bameze neza muri ubwo buryo dushaka kwigana cyangwa dushaka gukurikira ntabwo mbizi ariko ngira ngo natwe dushobora kwihitiramo ibitubereye ibyo twumva ari byo tukabijyaho impaka tukabiganira ndetse tukiga no mu by'ahandi uko bagenza ibintu bimwe na bimwe ariko twe tureba ibyacu tureba iwacu tureba umuco wacu kugira ngo dushobore kugira imiryango idahungabanywa n'ubusa ntabwo ahantu ibyaha bikwiriye guhabwa intebe ngo kandi iyo byabaye bityo no muri politiki bigeraho bikajyamo rero nicyo kibazo no mu mico yacu no mu niho haba corruption niho haba abayobozi aho kugira ngo bakorere abo bayobora babagezeho ibibagenewe bakorane nabo babagira inama ugasanga ahubwo ibikwiye kuba bijya mu baturage abayobozi baratwara igice kimwe bakakirundaho ikindi bakabasaranganya abo baturage nuko bakaviramo aho niko bigenda bihererekana gutyo unity club rero cyabereyeho ngira ngo nicyo ni ukudufasha kudushyira hamwe kujya inama ariko no gukora hari igihugu dukorera hari imico dukwiye kuba tugira hari gukora kugira ngo igihugu gitere imbere hari byinshi bindi bituruka hanze tugomba guhangana nabyo ibyo bisanze ibyo mu gihugu bimeze neza buriya nta ngaruka bigira cyane cyane ariko iyo biva hanze bikaza bigasanga mu gihugu abantu bayumbayumba ibintu icyakora rwose icyo nabasezeranya muri ibyo by'imico mibi no mu ntabwo numvikana nabyo ntabwo dukwiriye kumvikana nabyo nta n'abantu bakwiriye kurengana kandi twese dukwiriye kubigiramo amahirwe angana dukwiriye ntabwo ari ibya bamwe ngo si iby'abandi ntabwo ari byo niyo mico numva ya politike n'icyo abantu batangiye ubuzima bwabo n'icyo ariko ngira ngo natinze reka ngabanye amagambo ariko nimwe mwanyihamagariye nyine nagomba kuza nkatwara umwanya wanyu iyo nza nkabasarutinga gusa nkigendera sinzi ko byajyaga kuba bingana n'ubutumire mwangejejeho dukomeze rero umuryango wacu wa unity club dukomeze imiryango yacu imico yacu
abana bacu tugerageze kubarera uko bikwiye, amategeko akoreshwe uko akwiye, adufasha gushyiramo inzira twahisemo kugira ngo ariyo dukomeza kugendamo. Ibindi sinzi niba nzabona umwanya wo kongera kuganira namwe, nagira ngo turagenda dusoza umwaka, nagira ngo mbifurize ibyiza byose mu gusoza umwaka tugiye kurangiza. Kera twayaga duhura tukaburudika, n'ubu nibishoboka wenda twabikora. Ntimuzanyibagirwe, imyaka ntabwo irarenga, ndacyashobora kwidagadura hamwe. Mugire amahoro y'Imana.